Haro haro bakunzi ba Kigali Love Zone, nibo bakobwa mukunda cyane, Uwicyeza Diane hamwe na Dana. Turakicaye mu cyumba cy'uruganiriro. Noneho Dana, ibintu ngiye kukubwira, tugiye kurebera hamwe ese iyo igituba kivuga biba byagenze gute? Hari amakuru waba ufite aho ngo yampera? Hasi igituba kiravuga koko. Kwa kundi nyine iyo barimo bakirongora bakagikubita kikavuga gutya, buriya biba byagenze gute? Se kukivuza nkaho ari we? Sangiza amakuru. Okay, bakunzi ba Kigali Love Zone, ni wa mukobwa witwa Dana, ngarutse ndi mu mavuta. Diana arambajije ngo ni gute igituba kivuga, byagenze gute? Ndababwira ngo igituba kugira ngo kivuge, umugabo abigiramo uruhare. Umugabo arabanza agakarisa umugore we. Abanza akamutegura. Arabanza akamutegura, nimba ari hehe, umugore akabishaka cyane. Akamucomita. Oya, winyirukansa, ntabwo turi kwirukanka, turimo turagira ngo tuganirize bano bakunzi badukurikiye kugira ngo uko bigenda kugira ngo igituba n'imboro bibashe kuvuga cyangwa kuririmba. Bigenda gute? Ufata umugore ukamutegura, ukamukarisa, yewe ukamusoma mu matwi, ukamukora mu misatsi nimba agira mudo zivuye mu iduku, cyangwa kumusoma ku mabere. Abantu benshi tugira mood ahantu hatandukanye, ajya mood kumukora mu misatsi, kugira gute, kumusoma ku mabere, kugira gute, ni byinshi cyane, ni ahantu henshi umugabo yakora ukajya muri mood. Hari n'ukuntu muba mwicaranye wenda gutya mu ntebe, ukagenda umukora, umugabo ukora ku matako cyangwa mukorakoranaho mwese, niko nabyita, mwese mukajya muri mood. Nawe mugabo, kugira ngo icyo gituba kivuge bigenda gutya: ufata dick yawe ukagenda uyikoza ku munwa w'igituba cy'umugore wawe cyangwa cy'umugirlfriend wawe cyangwa cy'undi muntu uwo ari we wese. Akagenda. Kugenda fata wa munwa, nako ya nyama, wa mutwe, ya sukari yanjye erega. Andi ameze nk'iroti. Uriya mutwe w'imboro ngiye mwita ko ari akaroti k'agasukari kuri njye, kuko uriya mutwe w'iriya mboro ngewe uranywera, umbera n'isukari. Uri n'umugabo ugiye kundongora, rubanze ngo ume dick ya cyangwa uriya mutwe w'iriya mboro yawe, ntabwo binshimisha, birambabaza, na kujya muri mood byanangora, sinkubeshye mugabo. Bigenda gutya rero: uragenda ukayifata, ukayishyira kuri rugongo cyangwa ku munwa w'igituba neza gahoro. Kubikubwira va dia sibyo. Hari ukuntu umugabo yumva kumubwira ngo gukoza ku munwa w'igituba agakubaho cyane. No, wowe ukozaho gahoro gahoro, kugira ngo ushobora gukuba cyane, uba uri kwishimisha cyangwa uzi neza ko uzi neza yuko we ari bwishime. Aho ngaho ntabwo yishima, ahubwo arababara. Ukozeho gahoro gahoro. Noneho harimo uwo ubwira ngo ukubita hari hagati y'imishino, ukubitaho imboro yawe, ntabwo ukubita cyane, kubita gahoro. Uzi ko n'ujya kunyaza umugore wasanzwe anyara, wamunyaza cyane akababara, akatava muri mood. Birashoboka. Gira gahoro. Hari n'ubwo ukubita cyane akatava muri mood, nimba yaratangiye kuzana amavangingo, wakwishimira amavangingo, wakubita cyane akatava muri mood. Wibwira ko ari bwo uri mu gikorwa. Wibwira ko ari bwo ari mu gikorwa, akatavamo. Wowe wakomeza gukubitwa na ya mavangingo, aragiye. Ni wowe ubigiramo uruhare kugira ngo agende, ni ukabijyamo uruhare kugira ngo agaruke. Ubigenza gute rero kugira ngo igituba n'imboro biririmba, bibe bisakuza gutya nk'uko Diana yabibeshye? Ntabwo mbizi. Ese bivuga kubera iki? Bivuga kubera ko iki? Habaye iki? Bivuga ko haba habaye iki? Bivuga kuko biba byishimanye cyane, hahandi. Iyo urimo ushaka kugira ngo imboro cyangwa igituba bivuge, uragenda winjiza, ukongera ukagarura, utarageza kure ukakoza ku ruhande ku munwa w'igituba, imishino kabisa, ukinjiza, ukayijagajaga. Ukagaruka ukajagajaga ya mishino, ugakomeza uko nguko. Umugore uko niko agenda ashaka kurongorwa cyane, ariko akomeza ashaka kurongorwa, Agenda kwiyegereza. Agenda kwiyegereza, Agenda gukurura. Yego, agenda gukurura cyane. Ubona ko nyine nawe ayishaka, Aba ayishaka iyo ugeze aho arimo ngaho, kwisabira ati: "Wandongo," ati: "Gikubite, baby." Gikubite. Ubigenza gute? Uraba aho ngaho biba byishima, rwa rurenda ruragenda, rukagenda ruza rwiyongera, rwiyongera. Hari n'ubwo wa mugore atatangira kunyara. Aho ngaho umugore aba yishimye cyane. Niho handi ushyiramo imboro, ukacumita kangahe gahoro, ukagenda ucumita gahoro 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 gahoro. Umara gucumita gahoro gahoro, niho hahandi igituba gitangira gucurangira imboro cyangwa gitangira kuvuga, nibyo bita sound y'igituba. Ariko kwa kundi nyine kwa ko kiba cyoroshye nyine, cyamaze kuzana ururenda. Iyo kimaze kuzana ururenda, Uko nyine, uko ucumita, uko ucumita, Unakubita iyo uri inyuma. gucumita niko kigenda kivuga, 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 kivuga. Iyo uri kurongorera hagati, niho cya gituba kiririmbira ya mboro. Kirakivuga ngo- Bikaba akarusho urimo ugenda uzana hagati cyangwa ku ruhande ugakoza. Iyo uri gukoza kiba kivuga cyane, noneho kiba cyaha induru, cyayihaye umunwa w'igituba. Diane, iba none se njye ndi kuvuga uko bimeze uko nguko, none se wowe ubona biterwa n'iki kugira ngo kiriya gituba kiririmbire imboro cyangwa gicurangire imboro byishimane? Ubundi rero igituba, kugira ngo igituba kivuge, ahanini ubundi umugabo niwe ubigiramo uruhare ahanini. Ariko ngiye ku giti cyanjye uko mbizi, kubera yuko n'ubundi igituba cyumye ntabwo imboro ishobora kubona ahantu inyura. Bisaba yuko nyine wa mugore ubanza kumutegura, ukamukarisa, ukamugusha neza nyine, ukamubwira amagambo meza, hanyuma umubiri we nawe n'ibitekerezo bye bikagenda bikakira iki? Bya bintu byiza umubwiye, bya bintu byiza umuhaye, mbese za caresse wamuteye. Za caresse kurya azinjiramo neza. Azinjiramo neza. Noneho rero nyine ugatangira ukamutegura, niko n'umugore nawe nyine azana amasentiments. Noneho wunamwegera, ukagenda ufatana ya mboro yawe, Umusoma ku manyunyu. Uyikoza nyine ku gituba. Uko ugenda uyikoza ku gituba, niko nyine n'umugore nawe agenda azana iki? Amasentiments. Amasentiments. Rwa rurenda narwo rukagenda ruza, ari nako nyine ufata imboro yawe ukagenda uyinjizamo gake gakeya, kubera ko iyo umugore yazanye ururenda cyangwa se ububobere, nibwo nyine imboro ushobora kuyinjizamo ikajyamo. Kwa kundi rero urimo kumurongora nyine, umucumita, umucumita, nibwo nyine ushobora gukuramo imboro, kubera ko aba yumvise amasentiments menshi. Kwa kundi nyine mu gihe uri gukubita, uri kunyaza, bivuga, niko nyine kwa kundi hari igihe ukubita gutya kubera ububobere Bikavuga. bwinshi n'ururenda rwinshi, wenda amavangingo ataraza, uko ukubita nyine, kubera ko nyine hagize Hatutse, harimo ururenda rwinshi, none atangira kuvuga hariya rero. Wakubita rero bikavuga. Hanjye Noneho mbyita kuba biririmba. amavangingo rero iyo asohotse sasa rero, umva, urakubita bikavuga ku buryo na plafond ishobora Ariko uziko kuvaho. abagabo benshi, urumva abagabo iyo barongoye umugore cya gituba kiririmbe, uzi ko umugabo atarangiza kubera ko yumva nta buryohe ari kumva muri cya gituba. Erega abagabo benshi bumva. Igituba kibaryohera ari uko birimo biririmba. Njye nigita kuririmba koko ntibivuga mu myanga. Njye nkunda iyo kirimo kirimba, wa mugabo akumva ya sound ya cya gituba aho kirimo kivuga, wa mugabo nibwo ubushake bigumya buhuza. Uzi ko umugabo yumvishe kirimo amanje, abagabo bashyokera. Uzi ko abagabo bumvishe aho ari gukoza ariho kirimo kivuga, ariho aragumya agashyira, kandi uyu mugore atananirwa. Kandi iyo gitangiye kuririmba cyane, ntuzashyokirwe ngo wishimire cya gituba kiririmba. Sohoka no hanze kuri ya mishino, nayo iraririmba, kubera yuko nacyo kiba ivuga cyabishatse. N'imivugo reka. Imishino iravuga, mw'imbere hakaririmba, hose hose. Agacuranga, akavuza inanga rwose. Buriya wumvishije, wowe uramutse wumvishije ziriya ndirimbo, igituba nimba biba birimo biririmba, niyo waba uri iruhande rwabyo, wowe ushobora guhita ushobora guhita ushyukwa, cyangwa waba uri umukobwa ugata aho wicaye ugatangira kwinyaza, kubera ko wumvishije za ndirimbo za cya gituba. Cyangwa wowe mugabo ukaba uri kwikinisha mu ntebe, uri kumva ya ndirimbo iri mu cyumba, ukumva nawe ugatangira kwikinisha, ukatasohora. Rero niyo mpamvu wowe mugabo kugira ngo igituba kikuryohere, urabanza ukagitegura. Ntabwo umugabo uzategurwa wenyine. Umugore ashobora kuza akagutegura wenyine, we mugabo ukagarama ntukarese wa mugore. Mbega no ushaka, hari n'ubwo ushaka wakarisa umugabo wawe, kumukarisa we ntushyukwe, ukarinda yuko nawe agukarisa. Birashoboka. Birashoboka. Hano ubwo ushaka kumva we kuko yagukarishije washyutswe, umuntu ntukishuke ko nawe yashyutswe. No, ntabwo aba yashyutswe, nawe arindiriye za karisi zawe uri bumutere. Ubundi ni kimwe uguhana, kimwe. Kimwe kimwe. Umukarisa nawe arimo kugakarisa. Nagukarisa nawe umukarisa. Niho rero usanga wowe winjiye mu gikorwa ko yagukarishije wenyine, usanga birapfuye. Ntabwo icyo gitabo kizakuririmbira gute? Hari ubwo kizakuririmbira wowe warangije, kigatangira kukuririmbira ukatusoza, kubera ko winjiye mu gikorwa mbere y'umukobwa. Wowe mukarise, mukinjiranemo mwese, igituba kizakuririmbira, wumve umeze neza nawe. Kirangire. Umva ukikirize pe. Uzi ko nawe azakibyinira? Mbaza ngo uzakibyinira gute? Uzakibyinira kwa kuntu uzumva kiri kuririmba, nawe uzagendana na ya beat. Kukibyinira. Uzagendana na ya beat ya cya Kugicumita. gituba. Ya beat ya cya gituba. Ya beat ikaba ariyo kukinyaza. Noneho ngo dore iyo kitangiye kuvuga huriya, harimo umugabo wumva gitangiye kumuririmba akatacumita cyane. We mugana ucumita cyane, uzatuvana muri mood. Wa mugore numuvana muri mood, ntabwo muzarangiza rimwe. Wowe uzarangiza avuga ngo kinamve no hejuru, kinyiciye mood narindimo, kinyiciye gute, ndumva nagikubita. Kubera ko erega biba byiza iyo wowe mugabo uzi kurongora, ariko bikaba byiza utakurikira bwa buryohe bwa cya gituba. Igituba kiraryoha pe, n'imboro ikaryoha, bikaba byiza byose. Iyo byahuye. Iyo byahuye byose biringaniye. Byishimiranye. Byishimiranye. Ariko umugabo niwe wica umugore. By the way, ushobora kugira ngo umugore niwe wicira umugabo. Oya. Umugabo niwe ukwica akakuvana muri mood, ya mood wari urimo ugahita uyivamo kuko yagucumise cyane. Kandi buri umugabo w'umuhanga, umuhanga n'ugenda gahoro. Yagenda Umuhanga gakeya. n'ugenda gahoro kugira ngo yumve ya sound ya cya gituba. Akakurongora yikwiyima. Uzama yikwima hariya, ukamufata amayunguyungu. Umubwira ati chéri. Yafashe amayunguyungu gutyo, uba wumva atakurekura, uba wumva ni hahandi, uba wumva yuko yaguma mu gituba. Uzi ko iyo umugabo arangije, cyangwa arangije umugore akibishaka, cyangwa umugore nawe barangirije rimwe, hari igihe umugore yima umugabo, aba yumva umugabo atayibanamo. Hano umugore aba yafatiye mu matako. Ntuzatumweke kuko urangije. Oya, uzamureke, uyirekeremo. Nimba muri position mwari murimo, muyigumemo nk'umunota ushire. Numara gushira, umugore akifungiye mu matako ye, nibwo nubona atangiye kugenda kurekura, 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 ayiha umwanya, uzamenye yuko uwo mugore yarangije, nawe mwarangije rimwe. Nibwo uzatuma hejuru we nawe ubwe. Nimba ari umugore ubwe azabikwibwa, kandi nawe ubwawe uzabwirwa n'amasiga azagucira. Niyo mpamvu rero, mugabo, irongora umugore wawe neza. Reka igito, ntabwo nutarongwa mu gito bakivuga. Uzi ko hari umuntu wambwiye ngo mva nshuti yanjye, ngewe kugira ngo ndongore umukobwa, abure imishino, abure nuko abure amazi, abure n'uko igituba kindirimbira, ngo sinzabure byose muri abo ngabo bose, basi nzaba n'umuntu ufite igituba kivuga hahandi kiririmba cyane. Gusa igituba ntabwo kirimba ko cyanyajwe. Oya. Oya, kiririmba kuko cyaryohewe na yambo. Gifite bahuye. Amasantima menshi. Kuko gifite amasantima, nta gituba kitavuga pe. Kijya imyeyo, kijya kidaciye imyeyo, ibyo bituba byose biraririmba. Munyangange nabyise kuririmba kuko biraririmbirana pe. Biranacuranga. Biracuranga. Bikavugira imivugo imboro. Biravuga. Nawe ubwawe nubwo kuba kivuga, nawe ukigira uvuga "Ah, ah, ah", nawe uvugira hejuru, wakira ya sound ya cya gituba, kuko uba wumva uburyo nawe uri kukwica, nawe uravuga cyane. Munyanga mfunga amazuru cyane, niyo mpamvu atangiye kunyica. Noneho kwa kundi uba kiba kiririmba, nawe ijwi urihata akaruru kubera ko uba wumva umeze neza. Aba yaryohewe. Aba yaryohewe. Uzi ko hari umugabo, hari igihe uhura n'umugabo yakumva uri kuvuga cyane, akavuga ngo ari kubabara, akata ava muri mood. Nubona utatse rimwe, ukumva umugabo muri kumwe ntari gukunda iryo jwi ryawe ry'uko uri kuvuga, wowe ntuzavuge, uzihate, ntuzavuge. Uzashaka uburyo ki uzajya uvuga gahoro gahoro, ko harimo abagabo batinya, bumva yuko uri kubabara. None iyo ubonye ahise acika intege Nawe nyine kubera rya jwi ryawe. Iyo uri gutaka, utaka nyine nk'umuntu wumvisha uburyohe. Harimo Ntabwo abagabo utaka nk'umuntu uri oya kubabara. Harimo abagabo, urumva bose ijwi bari rimwe, harimo umugabo wumva iryo jwi akagira ubwoba. Akavuga ati, Sibyo. "Ndamubabaje." Numva abitinya, hari wowe uzagira ute? Wowe uzamwumvisha uburyo ki uri muri mood, cyangwa uzambwira ati: "Chéri, kumva ndi muri mood cyane, ntavuga cyangwa sinavuga." Aho ngaho amaze gusobanukirwa yuko uri kuryoherwa cyane, urumva aho ngaho azishima cyane cyane. Bakunzi ba Kigali Love Zone, dia wakongera iki kuri bino bintu? Njyewe icyo nabwira abakunzi ba Kigali Love Zone, igituba kivuga nyine muri cya gihe wabanje kugitegura neza, cyabanje kugira amasantima. Mu gihe uri kugikubita nyine, urimo gucumita, umaze uri kunyaza inyuma cyatose, umva by'akarusho noneho cyaba cyamaze kumena amavangingo, abantu uragikubita kwa kundi uri gukubitamo imboro kikavuga. Abakunzi ba Kigali Love Zone rero, bye bye. Bye bye. Niba Turakunda abakobwa cyane. mukunda.